uyu mudamu yari yatanze ubuhamya kuri RIB avuga ko executive w'umurenge w'uyu murenge ngo yamwakaga ruswa igitsina. Uwo yari gitifu akagari. Noneho gitifu w'umurenge akashaka ko baryamana. Uwo mu gitifu w'umurenge yitwa Nkurikiyimana Pierre niko bamwanditse kuko ni public figure niyo mpamvu tumuvuze. Yego. Uyu mu executive w'umurenge yajyaga musaba ruswa y'igitsina undi akabyanga. Undi arakara amaze kurakara amwimurira ahandi. Amuhimisha kumuha mitasiyo. Kumusabira gitifu no gutanga mitasiyo? Yego. Z'abayobozi b'utugari. Uko abayicaga kiza mwa. Ashaka yakubwira ati vanga uje hariya kuko ni ubutegeka. Cyangwa mu kimwe hari n'umuntu ashobora no kugambana ku rwego rw'akarere bitewe kuko rimwe na rimwe ushaka kuri executive w'umurenge ariko kaburi siniya. Ntabwo burya abantu tungana ubwo ndahamya ko akarere ariko kabimura kuko nabakozi b'akarere nagara abakozi b'umurenge. We yabigiyemo baramwimura. Kuko kwimura rero abaguhimye yamujyanye kure y'urugo. Yego gitifu akagari imishahara yabo turayizi kandi ubwo ni 70,000. Reka tuvuge ko ari 100,000. Ni 70,000. Ariko byo rimura uzi byari byo. 70,000 kandi amatwi yawe azumva aruko mucoma yashyize ufashe 70,000. Umuntu muhaye mitasiyo umukuye hafi y'urugo rwe yatahaga yaryaga saa sita agira ate yita kubana. Warakinyibisha ngaho reka noneho mujyane kure y'umugabo wawe nawe uzajya uhura nawe bigoranye cyangwa mu kimwe nzaze ngufatiraneyo kubera ko udataha fatirane guha amafaranga iminsi udaheruka uduhumbi 70,000 gukamwa uduhumbi 70,000 ahembwaga igiye ku giti cyanjye nzajya nza nsange twarashize niba ngombwa nkujyane musengerere mbende rushinga. Komeza ntabwo turimo kwemeza ko byabaye ni uvuga ko yabikorewe ntuvuga ko byagenze bityo. Komeza. Noneho uyu musedo uyu mu executive w'akagari yaragiye abwira RIB aramurega amubwira uko bimeze atanga n'ibimenyetso bitandukanye. Ibyo bimenyetso ntabwo birashyirwa hanze ariko impamvu RIB yakiriye icyo kirego nuko hari ibimenyetso yatanze bigaragaza ko Nkurikiyimana Pierre kuko yamwakaga ruswa y'igitsina. Akimara gutanga ibyo bimenyetso mu bimenyetso yatanze rero yaje kugaragazamo na vice mayor ushinzwe imibereho y'abaturage muri aka karere ka Nyamagabe ko yagiye kumutakira amubwira icyo kibazo ariko vice mayor wa Maria Agnes akamwuka inabi. Ntiyigeze amwumva muri ibyo bimenyetso yatanze ntiyagiye kurega vice mayor ariko mu buhamya yatanze kumwe bakubaza ati ibi aya makuru hari umuntu wigeze uyaha undi avuga ngo nagiye mu biro bya vice mayor ushinzwe imibereho y'abaturage wa Maria Agnes kumubwira iki kibazo arangije anyuka inabi arambwira ati genda mfimbere. RIB urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwasesenguye ayo makuru rusanga ko na vice mayor nawe yakurikiranwa kuko atigeze atanga ubutabera atigeze yita kuri icyo kibazo. Ntago yatabaye une personne en danger cyo victime ari nayo mpamvu nawe yahise atabwa muri yombi kugira ngo akurikiranwe impamvu ashobora kuba ataramutabaye cyangwa mu kimwe anabazwe koko ataramuteza amatwi. Birashoboka ko buriya icyo RIB ishaka ni ukuperereza niba atari icyitso. Yego akaba ari we wafataga akaba ari nk'umukomisiyoneri ukuntu usibye ko yiri umuyobozi wo hejuru abo munsi yawe bakakugeza ikibazo ukakirengagiza kandi ari ikibazo cy'icyaha. Urumva wamenye icyaha ubundi dutegekwa gutanga amakuru twebwe n'abaturage dusanzwe. Noneho ibaza umuyobozi kuki wamenye ikorwa ry'icyaha ntutanga amakuru ukuntu njyewe mbisesengura. Noneho kwamenye ikorwa ry'icyaha kandi ufite ububasha kukekwaho kugikora ukaba ntacyo bikozeho. Ni kimwe no mu RIB bageza ikirego yarangiza akagica amazi uwo nawe akwiye gutabwa muri yombi. Umukozi wa RIB ntabwo ari cyangwa se umugenzacyaha. Numvise ko kandi bavuga ngo ikirego cye cyanze kwakirwa cyuhe ndi kuvuga ari wese kuko hari imvugo ivuga ngo nyine bashobora kwanga kucyakira kuko babanje gukora iperereza ntabwo bari kuvuga yuko bakirengagije. Kukirengagiza ni ukubwira tumuka mva imbere. None se wagiti wonoza vice mayor ntiyabwiye uwo ngo mvaho komeza kuntera isesemi ugenda ariko si afite record sinko kumubwira ngo urumva wintera impuhwe toka kandi ubundi reka mubwira nambara twebwe twizera ko nk'icyo umuntu agisesengura ati kuko rimwe na rimwe hari igihe ugenda uko cyaha kizitwa se kizitwa kuba umufatanyacyaha cyangwa kuba icyitso. Ibi turabivuga dusa n'ababivuga buri umuntu yibye akaza kubihisha iwawe
abakora iperereza bakabisanga iwawe baragutwara. Osokimu ibi turabivuga kubera ko vice mayor ni public figure, ni umuntu urebera inyungu z'abaturage cyangwa gukurikirana ubuzima bw'abaturage umunsi ku munsi. Abana abaturage kuko niba atarateze amatwi uriya waje amutakira, kandi waje amutakira koko yarasabwe ruswa y'igitsina. Wibuke kandi ko afite imenyetso cyose bigaragaza ko nyine umva iyo bataye umuntu muri yombi ntabwo bivuga ko bamuhamije cyane, sibyo? Hazaba urubanza, hazaba n'andi maperereza n'ubucinzacyaha buzashyiraho akabwo. Nibiza gutangaza yagiye mu biro bya vice mayor, undavuze aho bahuriye abayabeshya ashobora kuvuga ati nagiye bagapereza kwa kane bagasanga we na vice mayor yaraje Kigali. Nizere ko bandikiranye no kuri telefone, navuga ati ndaje kuvuga ngo mu biro bya vice mayor sinitekereza ko habamo kamera zina recording amajwi ko amashusho bwa ntabwo yabahagije. So ubwo ariko ntabwo bapfa guta muri yombi umuyobozi ukomeye wo ku rwego rwa vice mayor badafite ibimenyetso simusiga. Ukuntu ngiye mbisesengura impamvu vice mayor, kuko vice mayor arakomeye kuruta executive w'umurenge, nubwo rimwe na rimwe ushobora gusanga imishahara hari ukuntu ngo bayarango executive w'umurenge ngo hari igihe bamaze igihe kirekire imishahara n'icyo ugasanga wenda simbizi uko bibari byo ntibindeba. Buriya kugira ngo bagute muri yombi nuko baba babona ibimenyetso biri ngo beyond any doubtful reason. Baravuga ngo beyond any reasonable whatever. Hari igihe nyine ngo hari ukuntu ngo bareba ngo ibimenyetso bihari bishobora kuba kuko bigaragaza ko icyaha cyakozwe. Iyo niyo mpamvu bahita baguta muri yombi. Ariko ku rundi ruhande hari igihe umuntu ajya gutanga ikirego kanya bagahita baza bakayora. Ibi sibyo byabaye kuri Shadibu yaje agiye gutanga ikirego hariya kuri Ribu. Bavuga ngo beyond reasonable doubt. Beyond reasonable kubera ko hari impamvu nyinshi zitumukiye kwa yego ashyirwa muri gereza, ngo nyine hari impamvu zifatika nyine. Ntabwo Ribu itwara umuntu gutyo gusa ngo nuko bamuvuze. None turi kuri 30 z'ukwezi kwa karindwi 2026. Amakuru ari kugenda avugwa mu karere ka Nyamagabe nuko ku itariki 29 ubwo ni kwa gatatu ku munsi washize w'ejo, nuko vice mayor ushinzwe imibereho myiza mu karere ka Nyamagabe yatawe muri yombi na Ribu azira guhishira gitifu w'umurenge wa Musebeya kubera ruswa y'igitsina. Bikomeje kuvugwa n'ibinyamakuru, biranavugwa yuko iyo ruswa y'igitsina ishingiye kuri gitifu w'umurenge wa Musebeya uwakwaga serivisi n'umuyobozi w'akagari w'umugore muri uwo murenge ayoboye. Uwo gitifu Nkurikiyimana Jean Pierre akaba yaramusabaga ruswa y'igitsina cyangwa icyo twita ishimisha mubiri kugira ngo abashe kuba yakemurirwa serivisi. Ibyo rero igitifu w'umurenge ntacyo yabikozeho, ahubwo yakomeje kumwaka ruswa y'igitsina kenshi. Ibyo byatumye umuyobozi w'akagari atanyurwa n'iyo serivisi yabonye, bitewe nuko yakomeje guhatwa ndetse no gukomeza gutitirizwa no kuvuga yuko agomba gutanga igitsina kugira ngo bamuhe serivisi. Yegera vice mayor w'akarere ka Nyamagabe ushinzwe imibereho myiza amugezaho ikibazo, ariko vice mayor nawe amutera utwatsi amwamaganira kuri nk'uko ikinyamakuru kiri kubivuga. Ku makuru dukesha igihe cyo cyanditse kivuga yuko icyo gihe vice mayor yamaganiye kure gitifu w'akagari, yanga kumwumva, ariko gitifu w'akagari we afite gahunda yo kuba yakitabaza inzego za Ribu. Byagenze bite rero? Ni ukuvuga ngo gitifu w'akagari yitabaje inzego za Ribu ndetse atabaza ku rwego rw'igihugu, atabaza ku rwego rwa Ribu y'i Kigali, rubaza rusuzuma ikibazo gihari, rusanga icyo kibazo kirahari koko nk'uko byemejwe na Ribu. Ndetse aya makuru tukaba tuyakesha ibinyamakuru byinshi bitandukanye, nk'uko byemejwe n'umuvugizi wa Ribu Dr Murangira B Thierry yasobanuye ko gitifu Nkurikiyimana we akekwaho icyaha cyo guhoza undi ku nkeke gifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina, gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato, ndetse no gufata icyemezo gishingiye ku rwango no gusaba cyangwa gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina. Hari ibyo yavuze ku bijyanye n'igihano ku muntu wakoze icyo cyaha. Uwakoze icyo cyaha cyo guhoza undi ku nkeke gifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina ari umukoresha cyangwa undi wese witwaza imirimo ashinzwe cyangwa icyo ari cyo agahuza undi ku nkeke, cyangwa uwakuriye ku kazi akoresheje amabwiriza, igikangisho cyangwa iterabwoba agamije kwishimisha ashingiwe ku gitsina,
ahanishwa igifungo cy'umwaka ariko kitarenze imyaka 2 n'ihazabu kuva ku 200,000 by'amafaranga y'u Rwanda ariko atarenze 300,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Icyo ni icyaha cyo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato nuko giteganwa n'ingingo y'134 y'itegeko nomero 38/2018 ryo kuwa 30/8/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Gihanishwa igifungo kuva ku myaka 10 ariko itarenze 15 n'ihazabu itari munsi ya 1M cyangwa miliyoni y'amanyarwanda ariko itarenze miliyoni 2 z'amanyarwanda. Nuko rero Dr Murangira Bitieri yemeje aya makuru yuko ariyo Vice Mayor wa Mariya na Gitifu Nkurikiyimana bafungiye kuri station ya RIB ya Gasaka muri Nyamagabe mu gihe dosiyo yabo iri gutunganywa kugira ngo izoherezwe ubushinjacyaha. Na amakuru akomeje gutrendinga ndetse bikomeje kuvugwa ku bijyanye n'akarere ka Nyamagabe. Ntabwo ari ibintu bisanzwe, abo bafashwe mu gicamunsi cyo kwa 29 Nyakanga 2023 ubwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwafunze umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyamagabe ushinzwe imibereho myiza wa Maria Agnes rumukekaho icyaha cyo kutamenyekanisha icyaha cy'ubugome. Gusa ntabwo icyaha aracyemezwa, gusa aracyakekwa. Iyo ugikekwa ushobora no kuba umwere, ntabwo twabimuhamya, ahubwo ibimenyetso nibyo bizatuma aba yahamwa n'icyaha. We no kuvuga ngo arashinjwa yuko ari umufatanyacyaha cyangwa yarebereye bitewe nuko Gitifu yahohoteye undi Gitifu w'akagari amusaba ishimisha mubiri cyangwa ruswa y'igitsina kugira ngo amukemurire ikibazo. Gitifu w'akagari yahamagaye ku rwego rw'igihugu cyangwa atabaza RIB ayigezaho ikibazo cya Gitifu wa Musebeya wamusabye ishimisha mubiri, ariko bamubaza niba nta muyobozi wo mu nzego nkuru uzi icyo kibazo. Nuko nguko umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyamagabe yabigendeyemo kuko yari yarabimenyeshejwe amutera utwatsi. Icyo nicyo cyaha uwa Mariya akurikiranyweho gikomoka kuri dosiye y'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musebeya Nkurikiyimana Pierre wafunzwe tariki ya 24 Nyakanga 2023 aregwa guhohotera umugore uri mu buyobozi butugari muri Musebeya. Amakuru rero twongera gukesha Igihe avuga ko iki kibazo cyatangiye ubwo Nkurikiyimana yasabaga uwo mugore ruswa y'igitsina kenshi. Ntago ari rimwe yabimusabye kenshi guhoza ku nkeke, undi akabyanga. Gitifu w'umurenge agafata icyemezo cyo kumusabira kwimukira mu wundi murenge kure y'umuryango we nk'agahimano. Gitifu yafashe umwanzuro wo kumusabira mitasiyo kugira ngo ajye kure y'umuryango cyangwa atakomeza kumubona mu maso ye. Ubwo ikigaragara cyo nuko yaramufitiye irari. Aya makuru avuga ko Gitifu w'akagari itakambiye wa Mariya amugaragariza ko Nkurikiyimana Jean Pierre amuhohotera, ariko Vice Mayor wa Nyamagabe aramwirengagiza ntiyamukemurira ikibazo. Uko kwirengagizwa na Vice Mayor ngo niko kwatumye Gitifu w'akagari yitabaza RIB mu mujyi wa Kigali. Ntabwo yitabaje ya Gasaka, yitabaje RIB yo mu mujyi wa Kigali. Itangira iperereza. Kuva ubwo iri perereza nibyo ryatumye uru rwego rwohereza abakozi barwo baturutse i Kigali bajya gufunga Nkurikiyimana Jean Pierre. Nyuma yaho Vice Mayor wa Mariya ndetse na Gitifu bose baza gufungwa bitewe nuko wa Mariya ari umwe mu barebereye cyangwa mu banze kumva ikibazo cya Gitifu w'akagari mu murenge wa Musebeya, kandi yaramaze kumugezaho ikibazo cy'uko ari gusabwa ruswa y'igitsina. Nuko byagenze rero. Ushaka byinshi, ushaka amakuru arambuye, wakora subscribe kuri Shami One TV, niho ushobora gusanga amakuru yose agezweho ndetse n'ibyegeranyo ndetse byinshi nta handi wabisanga uretse kuri Shami One TV. Kora subscribe, ukore share, ukore na like kugira ngo byose bitazaba bigucika. Tuzajya tukomeza tubane. Ciao ciao.